Aba ni bamwe mu bakora uburaya bo mu ntara y'Iburengerazuba bw'u Rwanda ho mu karere ka Ngororero mu murenge wa Ngororero mu kagari ka Rususa kuri ubu bakomeje gutabaza biturutse kuba kuri ubu umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari akomeje kugenda batoteza nk'uko babisobanura. Mu by'ukuri ubuvugizi narabugerageje kuko nageze nubwo dushinga ikoperative yitwa tubusezereho twari tugifite executive bitaga Rufonsi nibwo wabonaga ko dufite ijambo ibintu bipfira mu buyobozi bwo hasi. Nukuvuga guhera ku mutukudu kuri gitifu w'akagari wiyo bigezeho wagira ngo inda barazimutumye ntagashobora kukumva ntashobora kumva mbese ikibazo cy'indaya. Ikibazo afite umuntu wese witwa indaya amwita umusazi kandi tuziko n'iryo jambo ryarangiye nta muntu kivuga ko umuntu ari umusazi. Gitifu aratubangamiye kugeza nubwo umuntu washatse muri twe witwa ngo yavuye mu buraya niyo umugabo yagukubita nta hantu murega kuko akugira umusazi avuga ko ari babandi nyine bo mu muhanda. Akoresha imvugo yo kuvuga ngo akabashwende ntikoga akabasha kutwumva ubu muri twebwe abafite abagabo niyo babakubise ntidushaka kujya kurega kubera ko atubwira amagambo adukomeretse. Nakagari ka Rususa yitwa ya Miriye Jean Bosco atumereye n'abagera ahantu twamubwira ikibazo cyacu cy'abana b'indaya batajya kwiga ngo babone uburenganzira bw'abandi akatujyana kuri polisi ngo twarasaze ngo nibadufunge ngo turabasaze. Gitifu akunda gutererana abantu ngo bo mu muhanda b'indaya nagakunda kubumva cyane abashaka kumva abantu nyine bifashije abantu bafite ingo n'abantu nkatwe b'inzererezi nta gaciro imbere ye. Bakomeza basaba ko akagombye kugira igikorwa n'inzego z'ubuyobozi kugiraga nabo bashobore kuba bahabwa agaciro nk'abanyarwanda. Twebwe turasaba ko ubuyobozi bwamwigisha bukamwereka yuko natwe turi abantu kuko ntago twaturutse hanze turi abantu nk'abandi. Turasaba ko mwamuduhanira akajya areka kudukomeretsa kuko buri wese aza mu muhanda afite ibyamuzanye nta nubwo ari n'uruhare aba yaragizemo ngo abizemo ariko iyo yifashe akatubwira ngo turabasaza akadufungisha akagira ute ngo twarasaze twamubwira ikibazo umuntu afite akavuga ngo muri abasazi ngo mwebwe ngo mumara kwiyahuza inzoga ngo mukumva ko mwasaze ngo mukajya kuza kunuka. Twebwe ikintu dusaba ni uko mbere nk'uko ubuyobozi bwatwumvaga bwatwumva uko mbere ni nk'ubu twagiye kwaka inguzanyo ya VUP barayitwima kubera yuko ngo turi abantu bo mu muhanda cyane ko njyewe ndi mu babivuyemo bayimpaye ku giti cyanjye. Tuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari yagize ati nitwa Twiza Mukiza Jean Bosco ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Rususa hano mu murenge wa Ngororero mu karere ka Ngororero. Murakoze ibyo ngibyo ntabwo ari ukuri kandi ari na yo mpamo si ukuri pe kubera yuko gusa hari icyabaye nimugoroba nka saa 12 ubwo bageraga ahantu banyoye bakubita abana hasi ubwo hari hari urusaku rw'abantu rwinshi cyane bashakaga ku nyine bashakaga no kurwana ariko ngiyewe kuko nzi uko mbagomba kumanajinga abantu nagize gute nemeye ibyo bavugaga bose baravuga ati tugende kuri polisi tugende gute tujye kubaza uburenganzira bwacu kuko abana bacu batiga kuko bari banyoye basinze ngira gute mu rwego rwo kugira ngo ngiyeyo iyo mbavamo nkigirayo hari kubaho iki hari kubaho ko bashobora kurwana n'abandi baturage runaka bafite n'ubundi myumvire itari yazamuka. Ni mujya amwe mu makuru twamenye ubwo twateguraga inkuru na bamwe mu baturage batashatse ko amajwi yabo cyangwa amashusho ajya ahagaragara nabo bavuga yuko kuri ubu uyu munyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari yahagurukiye kuba yatoteza izi ndaya. Ukaba wakibaza icyaba cyishe inyuma cy'uyu munyamabanga nshingwabikorwa muri aka karere ka Ngororero ukomeje kugenda atoteza izi ndaya zituye muri aka gace bikakuyobera. Aba ni abaturage bo mu murenge wa Jomba akarere ka Nyabihu baratabaza bavuga ko bahangayikishijwe n'umuhanda wangiritse bakoresha uva kuri kaburimbo ukajya mu giturage cyaho bavuga ko uyu muhanda ubatera guhura n'igihombo gikomeye ngo kuko kugeza umusaruro ku isoko bibagora n'abaje kuwutwara bikabahenda cyane bitewe n'uyu muhanda. Urabona ko ni habi cyane na hamabuye kubona uburyo mugezaho umusaruro biragoye kugera kabaye usanga nk'ikiro nibuze niba cyakagombye kugera ukaba 15 bashobora kuduca nka veni kuko cyane babara agapando kabagari kamabuye. Gusa iki ubuyobozi noneho gusa icyo twasaba bawe dukorera neza nibuze wenda gukaba gwajyamo nka kaburimbo noneho aka gapando kuko hari n'igihe na mberansi yigeze kuba yagwamo ubwo dusa naho dutega hamabuye nyine irongera iratambuka akaro yari gaciyemo. Niyo batabashyiriraho kaburimbo ariko bakabashyiramo igitaka ntibyaba bihagije wa igitaka hari amazi aturuka ruguru akaje ubwo agenda aritwara ubwo bivuze ngo wenda niyo wenda bamenamo igiheri
cyangwa se akaba habone ku buryo habone ku rutambi nkarira abuye gihe harepfuri kamenwa nta kibazo ukoze uvuye kwabaya oya uvuye hano hano habihe urutare eh oya ha banki minota se munuvuga ngo buno hadakoze iminota 15 kugera hariya ku gasenta eh ariko hakoze hakoze yaba nk'iminota 5 uyu muhanda wacu tukeneyemo ubufasha bukomeye yupirima ariko nta kikora baraza bagakora imvura yagwa imodoka zikaza zikanyerera noneho ni moto kugira ngo zicume mu muhanda bikagorana icyo twasaba ubuyobozi nuko badufasha ku buryo bafashize ngo zo hejuru zikadufasha bakareba ko batukurira umuhanda wacu neza kuko ni ku buryo hano hepfo bagiye kubashyira centre de sante hano mu mudugudu wacu waguriro kugira ngo umuhanda wacu ugende neza ugendwe ibinyabagendwa ntabwo bikwiye kubera ko iyo tugeze hano dukuraho abagenzi tukagenda turugusunika moto mu maboko twayakije iri kwaka kugira duce ahantu habi na ahantu hafi yo kuri mwamba na ahantu hari urutare kugira twiri urwo rutare tugenda turugusunika moto mu maboko. Ikigaragara nuko bakoraga uyu muhanda aribo basize batawutunganyije ahantu hangana na metero 100 gusa kuko bahasize urutare. Abaturage bakavuga ko n'igiciro cya moto kiyongera kubera iyangirika ry'uyu muhanda. Ntabwo bikwiye kubera ko na ahantu hatoya urutare bakagombye kurumenesha mu rutambi ako kantu gato kagakemuka tukaje tugera kuri mwamba tudakuyeho umugenzi nk'umugenzi w'umunyantege nke biratubangamira cyane. Hakorwa iki noneho? Icyakogwa nuko nk'ubuyobozi budufashije buno rutare bakarumena byatubera byiza kandi natwe muri twebwe byahana inyungu n'abaturage kubera ko umuturage wateze ntabwo yava kuri moto ngo agende n'amaguru. Byaba bituma wenda urugendo rwiyongera igiciro? Bituma urugendo rwiyongera kandi bikadutinza no mu nzira kubera ko tuba turi gusunika moto. Yes. Twagerageje kuvugisha umunyamabanga nshingwabikorwa w'akarere ka Nyabihu Nsabimana Cyprien yizeza abaturage ko mu gihe cya vuba uyu muhanda bazawukora kuko bifuza ko umuturage abaho neza. Noneho binoheranye nyine tugakoresha imbaraga zishoboka kugira ngo uyu muhanda ushobore kuba nyabagendwa. Ndabizi byose turabigendana n'imiterere y'akarere kacu urayizi ntabwo byoroshye ariko tugomba guhangana na byo abaturage bacu bakabona ahantu banyura hameze neza. Biri muri gahunda turabikora ariko iyo turi gukora imihanda urabona tureba ahakomeye ku ruhande hari imihanda iba yagiye tukareba uko ibintu bimeze ariko nabaye muri planning rwose tuzakora mu gihe kitarambire. Uyu muhanda uhuza ibice bitandukanye by'akarere ka Nyabihu na Ngororero mu gihe uzaba ukozwe ukazorohereza abaturage b'uturere twombi guhahirana no kugenderana. Patrick Maisha, BTN TV mu karere ka Nyabihu. Aba baturage baravuga ko hari bagenzi babo bagiye bahabwa inka muri gahunda ya Girinka Munyarwanda abandi bakaba bari basanzwe bazitunze. Gusanga igihangayikishije aba baturage nuko bamwe muri abo batunze inka baziragira ku gasozi maze bakonesha imyaka y'abaturage ibintu bavuga ko bibabangamiye cyane kubera ko ngo bibateza ibihombo mu gihe izo nka ziboneye imyaka bahinze kandi kuragira ku gasozi bitemewe. Ikibazo duhanganye nacyo muri uyu murenge wa Canika, Perezida wa Repubulika yahaye inka abaturage bwose ngo bagire ubuzima bwiza, ariko ikibazo gihari nuko izo nka yagiye atanga hari abo yazihaye bakaba bari kuragira ku musozi ntiborore mu biraro. Noneho ku ngaruka abaturage bafite izo nka sahizi abatazishoboye bari kugira mute bari kuragira ku musozi bakoneshereza aba imyaka abagize gute abatari bazibona nanga sabatazifite ugasanga ikibazo umuturage utwo yari kurya izo nka ziraturiye. None hari habemerewe kuragira n'abatemerewe kuragira. Niba ari umuturage yemerewe kugira ngo yahawe inka aragire imyaka y'umuturage, hari abahawe gira inka, hari n'abazifite zabo ku giti cyabo bakaragira. Ntabwo ari ukubeshya, harimo bamwe bakoraga urugomo bakajya konesha imyaka y'abantu. Nonese nk'umuntu uba warahashye imbuto yarayijyanye mu murima we
yamara kuyihinga ntabona ibyo asarura nta ngaruka mbi abahuye nazo hago byemewe nyine nk'abayobozi nimwe mwadufasha ico kibazo ingaruka yo ibyo none ahantu mva nahinze sinyo rudutabo tubiri urumva nibaziziturie ubwo umwana wanje azagiki. Aba baturage barasaba inzego z'ubuyobozi ko zihagurukira iki kibazo kugira ngo gicike burundu bityo bareke kujya buboneshirizwa imyaka n'abaragira ku gasozi kandi bitemewe. Turasaba ubuyobozi bwite bwa leta gukurikirana ico kibazo cyabeho amaranga mutima ngo abaturage bakomeze kugira ingingimira ku myaka yabo bihingiye. Turasaba mudukore ubuvugizi kugira ngo bazabwire abo bantu baragira ku gasozi kandi bitemewe nabo mbese babahwiture nabo baje barorera mu mago none si ukuntu nkibonaga mbonaga namwe mwakangura abo bantu boneshaga imyaka yabo nibande se nk'abaturage mukabegera nk'abayobozi mukababwira muti muje mwirinda imyaka y'abantu. Ubuyobozi bw'umurenge wa Cyanika buravuga ko iki kibazo butari bukize gusa ngo bakaba bugiye kugihagurukira kugira ngo abarenga ku mabwiriza yo kororera mu biraro bakajya kuragira ku gasozi babe babehanirwa dore ko ngo hari ibihano byashyizweho na njyanama ku muntu wese uragira ku gasozi. Uyu ni bwana mwambutsa Amani Wiriso umunyamabanga nshingwa bikorwa w'umurenge wa Cyanika. Murakoze cyane mu byo kuri icyo kibazo ntacyo twari tuzi ubwo turaza kubikurikirana na turebe cyane ko buri yakorera mu biraro na mabwiriza kandi nkisohotse mu kiraro irahanwa n'ubundi hashingiwe ku mabwiriza y'inama njyanama yashyizeho ibihano bihanishwa umuntu wese uzereza inka ku gasozi ariko nibishya ntago twari tubizi ubwo tubyumvise turaza kubikurikirana kandi turakangurana n'ubuyobozi bundi kugira ngo babishyiremo imbaraga babikurikirane turaza kubikurikirana nibiza kuboneka tuzabikumira kandi duhana babirengaho babizi. Ubusanzwe gahunda yo kororera mu biraro yashyizweho hagamijwe gufasha aborozi kongera umukamo n'ifumbire ndetse no kurengera ibidukikije gusa kugeza ubu hari bamwe mu baturage barenga ku mabwiriza yo kororera mu biraro bakajya kuragira ku gasozi kandi ubusanzwe kuragira ku gasozi bitemewe kiretse mu nzuri zabugenewe. Gaston Nirembere, BTN TV.